Tubahaye ikaze kuri Relax Media, hano ni mu karere ka Burera mu murenge wa Kinyababa. Uyu ni umusozi bari gukuramo amabuye yo kubakisha umuhanda wa kijyambere umwe twita kaburimbo. Murabona iriya ni imashini iri hejuru irimo kumanura amabuye kuri uyu musozi, ni umusozi muremure cyane cyane. Murabona ko imirimo yo gukora uyu muhanda igeze kure. Ayo muri kumva ni amabuye amanuka kuri uriya musozi, ni umusozi muremure cyane. Aha urebye ushobora kwibaza uburyo imashini zahageze, ariko ni tekinoloji idasanzwe ya kijyambere. Murabona ko ni umusozi muremure cyane, ahubwo ubu uko muwubona bamaze kuwitsamo, wari umusozi muremure uteye ubwoba. Murabona ko imirimo yo gukora uyu muhanda igeze kure cyane. Hano mubona ni ahantu bita Salamu cyangwa se abantu benshi bakunze kwita Isaramu. Aya mabuye mubona ni ayabashije amwe nubwo bagitangira kuva kuri uriya musozi mubona barimo gukuramo amabuye. Turiya ubona tumeze nk'amaterasi, iriya ni inzira ziriya mashini zazamukiyemo cyangwa se ahantu zanyuze kugira ngo zigere hejuru hariya. Urazibona ziri mu kazi, umusozi bamaze kuwugezamo hagati cyane, murabona ko n'igishanga bashaka kugitunganya. Aha mubona haparitse moto, ni ahantu ho kwifashisha abagenzi batega imodoka, ubwo ni aberekeza Butaro, Musanze ndetse n'ahantu bita mu Rugarama. Uriya ni umusozi, murabona ko ni hafi y'ikiyaga cyane, ikiyaga cya Burera, murakibona ni hariya hirya, murakibona. Ni hafi cyane y'ikiyaga, umuhanda ugiye kuzanyura, umuhanda uva Kidaho ugera Butaro ndetse ukomeza no mu karere ka Gicumbi. Uriya muhanda mubona ni ujya Musanze hariya hakurya, murabona ko no kuri iriya misozi hakurya imashini zamaze kuhakora neza, igisigaye ni ukuhashyira igaraviye ndetse na kaburimbo, umuhanda kugira ngo ube nyabagendwa neza nk'uko indi mihanda yose isanzwe igendwa n'ibinyabiziga ndetse n'abantu batandukanye. Murahabona neza cyane mu buryo bwo kwirinda ko abagenzi banyura ahantu hamanukira amabuye, murabona ko bagiye bahashyira bariyeri kugira ngo birinde kuba hagira umuturage unyura ahantu amabuye anyura ava kuri uriya musozi urimo kureba. Ziriya ni imashini zimanura amabuye kuri uriya musozi.